Nongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye abayo TV YouTube channel. Nkuko bisanzwe rero, uyu ni wa munsi dukurikiraho filime yitwa Ikizamini. Tukaba tugeze kuri episode ya gatatu. Muri episode ya kabiri duherukana Shuti ashimuswe. Ese byaje kugenda bite? Ko Diane arasigaranye agahinda arimo kwibaza ibibaye ku mukunzi we. Reka dukomeze rero mwiyumvire. Aha dutangiriye rero ni wabo wa Diane aho yibereye mu cyumba yarize yahoguye ari kwibaza icyo yakora nyamara yashobewe agahinda n'ishavu biri kumurenga agahigima ndetse yagira akanaturika karira nyamara mu gihe kiri muri ibyo ngibyo yumva hari ukomanga ku rugi rwo kwirembo maze ahita ajya gukingura asanga ni Kereri waruje kumusura maze bahita baramukanya ubundi baricara batangira kuganira gusa bigaragarira buri wese ko Diane ababaye cyane ndetse afite agahinda bidasanzwe. Tuje hakurya mu nkengero y'umujyi wa Kigali ahazwi ku izina rya Kabuga hari amazu menshi atandukanye ndetse hari n'ibipangu birimo amazu amwe n'amwe akodeshwa. Nyamara twinjiye mu rugo rumwe turabona Shuti yicaranye n'abasore bane bari guseka batembagaye bari kuganira nk'aho nta cyabaye kandi duherukana nyamara Shuti tubona yashimuzwe. Ese byaje kugenda bite? Ndagira ngo rero ukurikire neza muri aba basore bari kuganira na Shuti na Manzi barimo. Aha kugira ngo tujyane neza nta nakamwe kagusobye cyangwa ngo ntugasobanukirwe. Uribuka dutangira Manzi yabwiye Shuti ko atifuza ko ibyamubayeho mu rukundo rwe na Kereri bidakwiriye kuba no kuri Shuti na Diane. Bityo rero biyemeje gufatanya bakagerageza urukundo rwa Diane akunda Shuti. Ndetse bashaka kureba neza nimba ari urukundo nyarukundo cyangwa se niba nawe ameze nka Kereri cyane ko bari bazi ko Kereri ari inshuti magara ya Diane kandi kenshi bajya bavuga ngo inkene mbi ntuyizirikaho iyawe. Cyagihe rero mu kabari bari kumwe n'abandi basore batatu umugambi bari barimo gupanga ni uwo kugerageza urukundo rwa Diane maze biyemeza kubinyuza mu buryo bwo gushimuta Shuti kandi bagakora buryo ki na Diane abyibonera n'amaso ye ko umukunzi we ashimuswe. Twize ku kazi aho Papa Sani akora mu biro bye yicaranye n'undi mugabo ukuzemo ndetse barimo kuganira bishimye nyamara kubibuka neza uyu mugabo bari kumwe turamuzi ni Papa Diane. Papa Sani ati rero buriya rwose mbona nta kundi bigomba kugenda ni muri ubwo buryo bizakorwa kuko ndizera ko niba urakoze isuzuma neza ubwo wafata abakozi bose ba hoteli noneho ukabakoresha inama ukabaha umurongo mushya byaba ngombwa nanjye nkiyizira. Papa Diane ati nibyo rwose kuko birakwiye ko bihinduka kuko abatugana benshi muri bo numvise bitotomba ngo muri iriya hoteli yacu dutegura neza ariko umuntu akicwa n'inzara ngo kuko biriya dukora rwose ntabwo bibashimisha pe. Papa Diane ati ariko rata nanjye mbona ari n'ikibazo dusangiye n'amahoteli menshi ndetse iki kibazo kiragaragara mu mahoteli menshi yo muri iki gihugu kujya ahantu gufata ifunguro muri hoteli runaka ugasanga bakuza n'isahane nini rwose warangiza ugasanga bashyizeho udufiriti tubiri akanyama kamwe iburyo bagashyiraho akarabo k'umutuku ibumoso bagashyiraho akarabo k'icyatsi ukabona rwose bisa neza nyamara ugasanga utwo turyo rwose watumirira rimwe kandi banakwishyuza ugasanga bakwishyuje akayabo nk'aho wagiye kwishyura dekorasiyo y'isahane n'ameza uri burireho gusa ndetse burangi hari ikintu njya nibaza ugasanga handi fanta iragura 350 cyangwa se wajya muri hotel ugasanga barayigurisha nk'ibihumbi bibiri byose kandi nyamara muri restaurant zisanzwe cyangwa n'ahantu haciriritse fanta iragura 350 ukibaza nimba muri hotel hari icyo baguhaye ndagibongeye mu nimba bayiguhana n'icupa n'ikaziye ryajemo. Iki kibazo rwose dukwiye kugikosora nubwo abandi batabikora ariko reka twebwe tuzabikore kugira ngo business yacu izigire imbere kuko nidufata fanta tukayitangira igiciro cyayo tugafata ibiryo tukatwubaha nyine ibintu bifatika ku isahane abantu ndizera ko bazakomeza bakatugana kuko nta nyine abantu bakunda kurira heza ariko ntago bagakwiye kuza kurira heza ngo baharire ubusa ahubwo nubwo twahadekwe hameze neza reka bajye baza bahasanga icyo kurya kinafatika. Shuti na bagenzi be rero aribo Manzi ndetse n'abandi basore batatu baracyari kuganira bisekera. Manzi ati ariko murumva muri shuwa neza ko biraza gucamo. Shuti ati ndabyizeye neza rwose nta kuntu Diane atayatanga mwebwe mumuhamagare murebe uko araza kubyitwaramo kuko nyine niyo nzira yonyine ihari yo kubikemura bakamenya ukuri. Papa Diane na Papa Sani bo baracyaganira maze Papa Diane ati ariko rwose wenda twirengagije ko ndi umukozi wawe uhagarariye iriya hoteli urumuri ariko urabizi neza ko turi n'inshuti magara rero rwose ndabibona neza ko umaze iminsi mu gahinda kenshi
ntabwo ukishima nka kera igihe wajya guzana n'umugore wawe kuri iriya hoteli yanyu muri kumwe n'imfura yanyu Sani, kandi rwose byabaga bibereye ijisho. Ariko muri iriya myaka nk'ibiri cyangwa itatu gusa ishize, sinzi ikibazo rwose mufitanye n'umugore wawe. Ntabwo rwose akigaragaza umunezero, kuko rwose nabonye yarananutse cyane nk'aho atajyarya, kandi nzi neza ko ntacyo mubuzi wanyu. Papa Sani ati, reka nkubwire iby'urugo rwanjye ubyihorere, waha mugabo we ntushake kunsuzugura, nditunze. Ikindi kandi icyo mfana nawe ni akazi, nubwo uri inshuti ariko ibibazo by'urugo rwanjye ntibikureba na gato. Unyumve neza, ndakwiyamye mu by'urugo rwanjye, nongere ngo ndakwiyamye rimwe kabiri gatatu ndakwiyamye, ntugashake kuvuga ku byanjye n'umugore wanjye, nitwe tubyiziye. Tuje iwabo wa Diane, we na Kerere baracyari kuganira. Kerere ati, koko se uravugisha ukuri nshuti bamushimuse wirebera n'amaso yawe? Diane ati, rwose namwireberaga pe. Kerere ati, nyamara nkubwira ibyo kwizirika ku bahungu b'iki gihe, ubwo se urumva niba bavugaga ngo niwe bafitanye ikibazo wowe bakakureka, urumva harya nshuti atari umunyamanyanga koko? Naho wowe ugakomeza kumwimariramo, nyamara njye nabibonye kare. Ibaze niba ari bo yahemukiye bakaza kumwivugana, cyangwa bashaka kumwihimuraho bakazaguhemukira bamaze kumenya ko uri sheri we. Nyamara ushatse wareka ibintu byo gukundana n'ubusore buciriritse bugishakisha ubuzima, rwose ugashaka abantu bufatika? Ubuse koko kari agahungu nimba wasanga koko kano nakoze amanyanga kakayakurira bari abasore bakaba bamufashe bagira ngo bamugirire nabi, ejo uzaba usanga nawe ubigenderamo ngo ngiye ngo Kerere? Nyamara Kerere nge ndarengana. Inama mba nkubwira ni ukuri ushatse wareka rwose gukundana n'ubusore buciriritse nka buriya. Diane we aho kugira icyo avuga araturika ararira. Kerere ati, ni ukuri utekereze neza, kuko njye abahungu simbashira amakenga. Bakiri muri ibyo telefone ya Diane birasonye, arebye abona nimero atazi imuhamagaye, maze ariyumanganya arayitaba. Akiyitaba yumva n'inshuti uri gutaka cyane agira ati, nyabuneka Diane, niba unkunda by'ukuri mbabarira, icyo bagutegeka gukora cyose ugikore kugira ngo utabare ubuzima bwanjye. Ako kanya ahita yongera arataka cyane ati, nimumbabarire we, ngaho natabikora rwose munyice, nta kundi njyewe rwose ndabyemera, mubikore uko mushaka we. Maze ako kanya ibiki se kandi Diane agomba gukora? Yewe gukekeranya ntibyemewe, wikwirwa wiruhiriza ubwonko wibaza ngo ibikurikiraho ni ibihe? Oya, ahubwo kanda like, ukore share, ubundi niba utarakora subscribe uyikore, kugira ngo ejo bundi uzahita umenya igikurikiraho. Rero ntimuzacikwe na kamwe, inkuru iracyakomeza, kandi turacyari ku itangiriro, ntabwo twari twinjira neza mu buryohe bwa filime nyirizina, ariko biri hafi, turi hafi kwinjira muri filime Ikizamini. Ntimuzacikwe na kamwe. Iyi channel rero yitwa Abayo TV, hatambuka abahanzi, abahanuzi, abakozi b'Imana batandukanye, ndetse n'abandi bantu benshi Imana iba yahaye ubutumwa kugira ngo babutugezeho. Ntimuzacikwe na kamwe rero, iyi ni channel ya Gikristo, Uwiteka abahire muri byose.